Nshuti mudukurikira kuri School of Healthcare as Complete Naturopathic Medicine, aka ni ka kanya keza tubagezaho ibyo tuba twarabasezeraniye kubagezaho. Ibi mubona mfite mu ntoki ni oats, izi ni oats, naho iyi ni guava leaves cyangwa se ibibabi by'amapera, nayo iyi ngiyi bakaba ari ibyo abantu bamenyereye nka porridge, ariko ni oats niryo zina ryabyo. Porridge ni izina ryahimbwe n'Abanyarwanda ko bumvisha umunyamahanga avuga ngo porridge, noneho bo bumva porridge, bifata izina gutya, ariko ubundi ntabwo ari porridge, ahubwo ni oatmeal. Iyo bigiye gukorwamo nk'ubugari, kubikoramo ibyo kurya bisanzwe, ni oatmeal. Iyi nayo, izi guava leaves, zishobora gukorwamo icyayi cyangwa zigakorwamo, zikongerwa mu masupu cyangwa zikongerwa no mu gikoma, zishobora no gufatanywa n'izi oatmeal. Nibyo turabasobanurira muri iyi lecture, ariko tugenda tuvuga buri kintu, ibikigize n'umumaro gifitiye umubiri, n'uko bifatanya guha umubiri ubushobozi bwo kurwanya indwara zikomeye zirimo diabetes mellitus ndetse na hypertension. Ariko tugasubiramo tubabwira tuti ntabwo ujya kuvura izo ndwara, ahubwo ni ibijya gufasha umubiri wo kwivura kuko ufite ubwo bushobozi. Dusubiremo, ntabwo ibi tubaha ari byo bijya kuvura izo ndwara, ahubwo umubiri ubwawo uhabwa ibyo ukeneye, noneho umubiri ugakora akazi kawo ko kwivura. Bimwe mu bifasha umubiri rero guhangana n'izo ndwara ebyiri mvuze zikomeye, hypertension na diabetes mellitus, ni iyi oats. Igihe yategurwa mu buryo butunganye bugenwa n'abahanga, ndetse n'izi guava leaves cyangwa ibibabi by'amapera. Tukabisubiramo tuti nta muntu n'umwe wemerewe gufata icyemezo cyo gutangira gukoresha ibintu ngo kuko yabibonye ku rubuga rwacu, atabanje gusanga umuganga umukurikirana cyangwa se umuganga uvurisha imirire wabigize umwuga kandi wanabyize. Ni ukuvuga ngo ibi ngibi ntabwo bisimbura kwivuza no kujya kwisuzumisha. Ibi ni ukubaha amakuru kugira ngo ahubwo mubone uko mujya kwivuza, ariko mufite amakuru yuzuye. Murakoze cyane. Ubwo tugiye gukomeza rero icyigisho cyacu, ngo muzajya mugenda mwongere mubinyuzemo amaso kugira ngo mukurikire ibi byigisho bindi tugiye kubagezaho. Murakoze cyane.